Muraho neza bakunzi ba YouTube, murakaza neza kuri channel yitwa Amahoro mu Muryango. Ikaze rwose, mwumve mumeze neza. Uyu munsi tugiye kuganira ku kintu cyitwa amahoro mu muryango. Ni iki? Ese ubundi aboneka gute, cyangwa se twayageraho gute? Mu by'ukuri, muri iyi minsi ingo nyinshi zifite ibibazo byinshi bikomeye cyane, ariko niyo mpamvu navuze ngo reka dufungure YouTube nshya, agachannel nk'aka ngaka, tujye dushyiraho ibi biganiro kugira ngo tugire abantu twunganirana, urubuga nyine abantu baganiriramo ibijyanye n'umuryango mugari, uko umugabo yakubaha umugore, uko umugore yubaha umugabo, uko twarera abana n'ibindi n'ibindi. Ariko mbere ya byose nagira ngo mbanze nguhe ishusho ngari y'ibyo ugiye kujya usanga ahangaha. Uyu munsi rero tugiye kuganira ku kintu cy'ingenzi kivuga ngo amahoro mu muryango ni iki? Ese ubundi amahoro twayageraho gute? Amahoro mu muryango si uko ibibazo biba byashize cyangwa se twageze mu ijuru, oya, ahubwo ni ubushobozi bwo gukemura ibibazo mu bwubahane, nta muntu uhutajwe cyangwa se nta muntu ubangamiwe. Ahantu hari amahoro abantu baraganira mu bwubahane, ahantu hari amahoro abantu barihanganirana, ugasanga nta muntu uhutaza undi, cyangwa se umuntu yakora agakosa gatoya ukabasha kumwumva, cyangwa se ryaba na rinini, kuko ari mu muryango tuba tugomba kumwihanganira, ahubwo tukamukebura, tukamubwira ngo byakabaye bigenda gutya. Ahantu hari amahoro abantu bafatanya mu bibi no mu byiza. Ibyo bintu ugasanga nyine abantu bibe byiza bibi bibi mufashe umurunga, murafatanyije kugira ngo bya bibazo mubikemure, ibyo bigatuma amahoro aza. Iyo amahoro rero abuze mu muryango, usanga ibintu bitoya cyane bihindutse ibintu binini, twa tuntu wowe witaga duto ugasanga umuntu atugize big deal, tugize intambara. Ugasanga rero abanyantege nkeya mu muryango, cyane cyane abana, babigendeyemo, kuko nibo bahita baba victime ya wa mujinya wa papa, ya wa mujinya wa mama, ugasanga ni ikibazo gikomeye. Iyo wifuje amahoro rero, bitangirira muri wowe ubwawe, mu myanzuro ufata, mu uburyo ufata ibintu, ibyo uvuga, ndetse n'imyitwarire yawe mu rugo. Aho ngaho niho bihera, kuri wowe ubwawe. Iyo umaze kugenda ubihindura, uhinduka, ugenda uhinduka, bityo n'abagukikije bose barahinduka, bakakubera abantu bazima, kubera ko hari umugani uvuga ngo, cyangwa se imvugo ivuga ngo icyo utanga nicyo uhabwa. Niba utanze urukundo, umuntu agusubiza urukundo. Iyo umuntu umuhaye umujinya, agusubiza umujinya. Biragoye burya ko ushobora guha umuntu ibyishimo cyangwa se ukamuha ibyiza akagusubiza ibibi, cyane cyane abantu bari mu muryango, apana wenda iyo isi yo hanze, yo byaterwa n'izindi nyungu runaka abantu baba bashaka. Ariko mu rugo, iyo ukunze abana, iyo ukunze umugore, iyo ukunze umugabo, mu by'ukuri ibyo umuha nawe nibyo agusubiza. Bityo rero banza wowe uhinduke, wowe nyirizina ukeneye amahoro mu muryango, ukeneye ko umuryango wawe ubaho utuje, ukeneye ko ugira ibyishimo mu rugo, ni wowe ubwawe bigomba guheraho. Mu byo uvuga ukareba ko ntawe bikomeretsa, mu byo ukora ukareba ko ntawe bibangamira cyane, ndetse n'uburyo witwara mu rugo cyangwa se mu muryango impande y'abagukikije. Inshuti yanjye rero, niba wifuza amahoro mu muryango, ni byiza ko ukora subscribe kuri iyi channel kugira ngo ujye umenya cyangwa se ujye ubona video nyinshi ziza hano buri munsi, cyangwa se buri munsi amavideo azajya anyura hano. Ukande subscribe, ubundi ukande no kunzogera kugira ngo ujye uba mu ba mbere mu bantu bazajya babona ibiganiro byacu tuzajya dutambutsa hano. Ukunze iyi video ukande like, nta kintu bitwaye, ni byiza cyane. Unasharinga inshuti zawe, biradufasha, bigatuma dukomeza twavansa imbere, umuryango nyarwanda ukaguka, nani umuryango wacu ukaguka, kandi ukaguka tugenda twungurana ibintu, ibitekerezo byiza. Niba rero hari igitekerezo ufite cy'icyo twazaganiraho muri video ikurikira, cyandike muri comment. Ni iby'ingenzi cyane kugira ngo ikibazo waba ufite gikemuke, cyangwa se ibyo wifuza ko umuryango nyarwanda cyangwa se umuryango muri rusange wungukaho nk'igitekerezo, cyangwa ibibazo byakemuka mu buryo runaka, ubishyire muri comment, maze muri video ikurikira tuzabyitaho maze tubiganireho. Ndabakunda cyane. Ngewe uyu ureba muvugana. Uri kukugezaho ikiganiro nitwa Nshimiyimana Eliya. Tuzajya tubana buri munsi n'ahangaha. Bye, dusubire muri video zindi.